ngwino nsure bebe. nabuze nayo gutega moto uraje nta kintu ndagutegera fata private jet byari biyohereze buratesha wanamusura Gotesha yagutera nta mikino gaterwa amacumu acanye gambi biju nuranye nawe nacuruza gikotoro nisiga ariko si ariyo yose isiga Nivea cyangwa Dove. Mana we nari unyumva ngewe nigereza ku gihumbi abantu bawe ndabona babyanze kandi ntasinzira imbaze njye kugura agafanta ago sisi goma nutava uri bebe ndabizi uyu muntu yanumiye mu rugo rwe none yaza aho ngamara masa abasanga mu rugo gamo baramvuga ngi wanyu umuriro wagiye ingosha urahiye nukuri kwimana handi hose yarazimye amaze kugira ngwino nsure gatabwe mezo bijya utamuso ngutame ngwino nsure bebe nabuze nayo gutega moto uraje nta kintu ndagutegera fata private jet byari biyohereze oya ndakudagira move da move zaka move zagenda izaka ugitinda ko ariko buratesha wanamusura natwe umuriro wagiye iyo wanyu wagiye se kuko bize twebwe na gaze yashize none se urateka private jet na gaze ibintu birakomeye papa none ndazunga wiriki se sha Roni ngwino nkwereke ibyo ngwa Godfather mubwira zano mubwira ibyo nguka naze nyine natumubwire ngwino tukubwire naze hano mubwire natangize nanjye ku gihumbi bajya bavuga ngo nanjye mbone ndi kuri saki nta kintu nongera kubabwira isi uri gusaba gift kugera ku gihumbi wabimaze ni ukuri nanjye reka ndasaba ko ariko numva abandi basaba nanjye iri mugeze ku gihumbi cyangwa ngende ngo tesha yagutera nta mikino gaterwa amacumu acanye gambi ndamuteza iki ndabizi ko kantu karakomeye yo uragarutse mani ishimwe kandi nshaje noneho byinshi kuki wamburutse ubwo wanyandikiye ibintu bidafashije cyangwa wandika comment mbi nyine ndakuboroka abanyarwanda barashyanuka muri najyuwa teshagira diki erega aha urashaka kuncumuza reka ngureke tesha nanjye ndamutinya wahamaze ahubwo batanagutinya bambona ariko se tesha byakugendekeye gute ndabizi ko abantu mbona barakaye abantu bafite ibikoini byinshi ariko hano ko mbona bacecetsera muri kumva muri ni twebwe turi kuvuga twe dufite make urakoze Denise Sheri none se urumva twabyigana kweri kandi mwe mukiyashaka oya nayo mushaka nimuvuge mbahaye ijambo aibo bamuve muri wanyara muze tuganire Oston thank you so much Mugati nje wiyuje muri comment zanjye ukandika utajyanye n'ibyo na posting ndakubro Mugiti thank you so much Tesha ndamukunda cyane urakoze cyane my love mukomeze mukora umurimo Yesu yabatumye kumva Tesha ndagukunda nubwo nakwandikiye nunsubiza wanyandikiye Jerme Tesha narakwandikiye uri mu Bubiligi ngo nkwakire ngo ufate neza ariko mana yanjye nzagaruka ejo bundi uzongera unyandikire umfate neza basi afite inyota aba agomba gukira gusoma gake gake aibo n'imitobe byose
cyakoze atesha ni umukapasiti. Tesha yansubije rimwe gusa kandi muramwandikira hehe ariko Deni imbeshyera nshaka kukugurira akantu we nta mafaranga ugira uracyari umwana. Tesha bite ni byiza. Tesha hemukiye taifa. Tesha hemukiye taifa ha andika neza urakuze. Okay, mbere yuko dutangira rero ibyo bivuga amakwena aratangwa ko atangwa reka nkwereke amakwena aratangwa ko atangwa Blaise mbabara umusabure Blaise blessingira umuntu bita Simbi ndagusabye reka zembagabanye abantu kanze kamamagare wiki ubonetse gatari kuzurugomo ngira urugomo ngira murabizi Blaise umusa Ngize ngo ugiye kutugabanya amakoini twese kumbura ibindi bitekerezo. Ntago uri ku mibare yo kwa shitani. Tesha Barakuzanisha ari Tesha yigeze kuma simukadi narazicuruje ndahomba. uretse hano umuntu nshaka guha itangazo kandi ryihariye wezeye zaguha inyoko wowe genda usibe buri video yose ufite Ariko se Jojo wanjye wageraga kuvuga nabi. oya zenda ndamubonye naramubuze narakwandikiye bagakunsubiza uwo mugabo nabonye kubyandika byaba birebire reka bimubwiye amagambo Muterekemo mutemo. namubonye hano nawe yiyumvisha umwana ujye kureba amani Wamumbarije niba yajya kungura yawurute se. uzukuru we yanditse ngo nimunyandikira ngo mbatemu nzamutamya umuriro wowe Muhamagara. Vuga cyane. Tesha Mubwira afate moto wi. kamaze guhamagarire umuntu wawe reka mbamagare Ako sha Godfa. Sha Godfa. baby reka nkwereke Simbi kuva ni Mubwira agenda amamagare nyine. godifa nanjye naguhamagaye wamamagaye imese kera reka nze nkwereke Wansabiye abantu wansharingiye abaperezida bo hanze. reka nkwereke Allo ura byuka byakomeye tugende birakaze Ariko gutabaza kabisa. umukobwa ari kurira yahogo ari kurira Indeze. ngo bamucira ari kurira Tesha ari kurira babaruze wumve Tesha ngo bamubwiye urumva ngo wagiye mu Rwanda ngo wanga kumureba urumva yahogoye ari ntiwareba amadara yamurenze depression nawe umva yarize yahogoye hanyure gato basa kumurika umva ninde mukunzi wa Isimbi bwoko reka ntabwo yabyoroshye ninde muntu ukunda Isimbi hano ninde muntu Mwamaze ndirese cyangwa nceceke. oya riza kurekera riza komeza urize hari umusore yitwa Jambi akunda Isimbi kubi aramuhiza Jambi akakaza mutwe ariko Tesha wagiye umbabarira kwe buretse birakomeye Abantu mushaka ko ndira amaboko hejuru. akaza gatori byananiye gukuramo urusiga rwanjye sharira neza ariko udaseka rira neza byakomeye Jambi bari kwabira ngwino fata Isimbi buri benshi Je nanga kumva umuntu aseka nahagaze gusaba neza wagira ngo ihene igiye kubagwa.
ari guhebeba Mwabantu mwe shikareti kuvuga iranize. mama yiwe Ndapfuye. nimba Mama kuvuga mama yiwe ayo marira n'ay'ingwe Aho Imana isi nijoro amarira bakamanye. wagira ngo ni ihene iri kwimya Umva nimumbwire niba hari icyo kiri butume baduha amagift ndire cyangwa ncece. oya ari kurira neza kugira ngo byemere none se yo kurira ugira aze ko numva murandika muri za komenti nta nubwo mugenda turabo ngo nimara ndakwereka amanigari uzaja muri komenti n'abagome ngo ayo marira ni nk'ayayago abantu babi urutugome nyuma n'ibwami Bebe mwese ndirese. mbega ko igomeza wongezamo oya ariko nawe urira neza urimo urarira nk'umwana urira nk'umwana urira mukasi Okay. Meow. urira nk'umwana urerwa na mukase yewe Ndabibwira ko